Kandi turanakongeza iyo ushimye serivisi utanga na tip. Ase ko mwigurisha kuri make? Urahenda se wararanguye? Umva rata kiriya, wihangane. None se ngo tuguhe gute? Urajyana pièce cyangwa tuguhe full package? Mbere yuko dukomeza, ndagira ngo ubanze wibuke gukora subscribe. Ese uzi ko dufite gahunda yo kuzuza miliyoni y'abasubscribers Maserati. mu gihe cy'icyumweru? Uzwi muba muri kuneza twaduca utu wese. Here's 10 Yi! no Ya! Lionel Reka twikomereze gutya. Karabye inkoko mu maso kandi abizi, nta mufa w'igikeri, nta n'umutindi utunga isekurume. Umva nkubwire, ubu bwoko bw'aba bantu bameze batya ni abanyo. Ariko nari nzi ko uri umusore, none burya uri umugore. Ceceka gasoma inguge. Icyo numvise ni uko nyine Gasongo aba ari Gasongo. Umva, iki cyararangiye kera. Gasongo aba ari Abajya Gasongo. gucungura bashaka amapiki n'ibitiyo byararangiye. Uzi ko atwa na Nzovu? Ngo yitwa nde? Nzovu. Ariko iyo nyamaswa muvuga yitwa inzovu, muzi uko igenda? Uzamurebe uko agenda nawe. Gusaza nabi we. Akanyanga mu mutara ndakakuroga. Ariko twari tugiye kubwira umuntu witwa Brian. So niyo mpamvu dupfukamye aha ngaha. N'umutima umenetse, Brian. Brian. Turagukunda. Turagukunda. Niyo mpamvu. Ni ukuri Niyo kw'Imana. mpamvu. Niyo mpamvu dupfukamye. Dupfukamye, urumva, turagusaba ngo Brian Turi mu kwezi kwa kangahe? Nta muntu uherutse kurwana n'undi undi ngo muri twibonere showbiz, amakuru kuri YouTube. ngo tuvuge bwa busa bwacu, amakuru Bwinjiza. aboneke. Buriya basi. Sibyo? Reka ndire. Turashonje. Imihanda ajya- Turashonje, turashonje, nyamuneka Brian. Reba amaso yacu Ihangane. yatukuye, turi kurira. Urumva, mbabarira, sibyo? Shaka umuntu utuka Brian, amakuru aboneke. Wakakubitwa n'inkuba. Akanyanga mu mutara ndakakuroga. Ndakuvumye, mvuka mu Basinga, kakubitwa n'inkuba. Indagiro kwera kwera. Ngo ntago dukeneye ko abana birinda izi nda. Aba bana ntabwo tuvuga, aba bana bakwiye kubona uburyo bwo kubutabyara kandi babigizemo uruhare. Cyangwa abana bashaka kubyara tukaba turimo tuba. Urebye ingaruka ziri ku babyaye, kuko kubabuza kubyara no gusambanywa bisa nk'aho bigenda buhoro. Impamvu bigenda buhoro uzi iyo ariyo? Ni aba bana bacu b'inshinzi. Nibyo, nibyo kabisa. Buriya cyangwa ni ibisakuma Uretse biri gato. hanze. Ibisakuma byo bireke. Umusozi utuyeho impyisi nyinshi n'ibisahiranda by'inyamaswa byose, ingwe, intare, ibintu byose birya ibiryanyama biri ku musozi. Iyo uwutuyeho urugarira, urugarira, ugasigara uhiga inyamaswa hanze ariko wugariye. Iyo ugiye kwiruka ku mpyisi, usanga ingwe igutwaye umutavu. Nibyo bibirimo kuba. Mu gihe rero batahisemo kugarira, nibagume hamwe barebe ibisimba icyo bidukorera abana. Gusa aba bakobwa bacu nabo ntibashobotse mu mategeko. Uko bavuga, ntawe uhishingira icyaha. Ngewe hano ndi muri media, sindi ku rukiko, ariko aba bakobwa bacu nibo nibo ba nyirabayazana kurusha ko bari mu mpamvu zikomeye zituma izi nyamaswa zibarya ubudasiba umugenda. Ikitabuze mu rukoma ni amatoki, urumva? Nanagushakaga wowe wampamagaye, nagushakaga. Uyu mugabo wawe ni izina ry'Imana. Ushobora kuva hano ukagenda hafi, wabona itama ringana gutya, ni muri maternité ry'umwana. Reba itama ukuntu ringana. Uyu mugabo wawe abyibushye nk'udatekereza, reba. Ubaze mu bintu ushinzwe harimo amagambo? Ibintu nshinzwe ntabwo amagambo arimo, ariko mu byo ushinzwe kwita ku mugabo wawe birimo. Niba ari umugabo wawe koko. Mu buhe buryo bwa mugabo wanjye? Ariko oya, mumureke, ariko ntabwo turabyanzura ko ari umugabo wawe, kuko uri mubi. Abanyamagambo, turashaka icyo kurya n'icyo kunywa. Murabifite? Hari iki? Hari manager, Dore satani. hari umukozi, hari umusekirite. Si ibyo kurya n'ibyo kunywa. This is Step by step, ibyo kurya n'ibyo kunywa. Ushaka ibyo kurya, ushaka ibyo kunywa? Byose. Byose urabishakira rimwe? Eh. Ugiye kurwara diyare wowe. Nta kanyanga mu mutara ndakakuroga. Byose ushaka kubifatira rimwe se? None se ashaka ibyo kunywa n'ibyo kurya akabivangira Okay, basi kugira ngo rimwe? Yakso, ndabizi abaseriveri mukunda tip. Kuri kunkurura, reba. Oya, buretse. Kuri kunkurura. Ndabizi abaseriveri mukunda tip. Njye sindi umuseriveri, njye mvukana na boss. Ku buryo wamfatira mu nzira, ndi imbwa, ndi imbwa. Urenze no kuba imbwa. Ntabwo wamfatira mu nzira, ndi umugabo. Urenze kuba imbwa noneho. Wowe uri imbwa pumbafu makayabo. Wakoresheje iki kugira ngo noneho uve kuri uriya mwanya uze ku mwanya wa 14? Nakoresheje nyine intoki zanjye. Kivu makende makaki. Kiwerewere. Oya, Karyuri, what's your name? My name is Tangshaka Bright. Blight. Itangishaka Bright. How old are you? How old are you? I am years old. Ariko abatindi babaho gute we? Ndakize ndimbati Silvestre, umuntu ubasha kwihahira sha. Ubu nk'ubu umugabo utabasha guhaha inyama nk'iyo abayeho ate koko? Bana we. Mva umunopfu we. Mva inyama we. Umva uburyohe sha. Umva ko bavuga. Ndimbati ndakize, ndarangije, ndaminuje, n'amashuri yandi ntayo ntize. Indagire. Kwera kwera. Ese uri kureba Devu? Njye mwana mbabarira, njye ntunesha umutwe. Ziba! Hako nawe siba. Wabonye utwara Claudine ndakwihora kugira ngo ni nawe uri ikindi washaha wisanduku mbi. Ntawe amazi. Ntawe uri kimeze nk'agatambaro. Kamaze. Ni njyewe wagukunze, uyu ni imbwa, sinakubwiye. Njye ndi imbwa. Uriyo nyine. Nuko ndi imbere y'umukobwa ngiye nsa naguhinahina njye nawe tukaresha n'umuntu ureshya gutyo wanyana y'ingabo. Nubwo buri nete nka bumena. None ukabona ko ngenda narakaye. Kameneka igihanga. Agihangarawe. Data umva nkubwire, ni njye mwiza. Uyu we ni namubi. Iki kintu ntubona ko cyanataye umutwe. Ubundi ni umusazi uyu nguyu. Ubundi se ko wamubwiye ibintu byose wanamubwiye ko wasaze. Ikintu nasaba abakunzi banjye ni uko bajya bamfasha bakakora subscribe, bakadorodaninga ibintu mba nashizeho. Nta kanyanga mu mutara ndakakuroga. Wa byiza cyane. Courage. Courage. Lemon parankwi. No.